Bakunzi b'igisongarushe ama TV, ubushize twaganiriye tubabwira uburyo umuntu ashobora gukuza igitsina. Benshi rero batera komenti bagaragaza ko inama nabahaye bagerageza kuzubahiriza kandi ko byagize umusaruro. Uyu munsi rero igisongarushe ama TV cyabateguriye akandi kantu nako kajyanye n'ubuzima. Ku bijyanye n'indwara yo mu nda benshi bita gucibwamo cyangwa se kudiyara. Iyo ni indwara rwose ikunda kuboneka ku bantu b'ingeri zose, abana, abakuru, abakecuru n'abasaza, abasore n'inkumi, ariko mu by'ukuri ni indwara ikira kenshi bakunda kuyijyana kwa muganga, ariko hari uburyo umuntu yifashisha umuti atabuze, umuti uboneka ahantu hose, umuti uba mu nzu y'umuntu, inzu yose irimo abantu uwo muti ushobora kubonekamo. Mu by'ukuri tugerageza kubabwira utuntu n'utundi kandi tugira umumaro twafasha abantu. Niyo mpamvu uyu munsi rero twaje tugira ngo tubabwire icyo ushobora gukora kugira ngo gucibwamo cyangwa se kudiyara cyangwa se guhitwa, benshi nuko bakunze kubivuga, ubashe guhagarika iyo mpiswi, yaba umwana, yaba umuntu mukuru, yaba urugero urwo arirwo rwose birashoboka. Mbo umuti rero ni umuti utaguzwe rwose, ni umuti uboneka hafi mu nzu iyo ari yo yose irimo abantu, cyane cyane bateka, kandi ndatekereza ko nta muntu udateka keretse benshi bibona akita abasiribateri bakunda kwirira mu maresitora. Ariko ndagira ngo mbabwire muri make mbanyuriremo. Urabona mu mbabura haba harimo ivu, iyo tuvuze ivu ntabwo tuba tuvuze amakara. Amakara yamaze gucika hasigara ivu, noneho rya vu urarifata ukarishyira mu gikombe, wamara kurishyiramo ukageza nibura muri kimwe cya kabiri cy'igikombe ukahageza ivu, warangiza ukazana amazi ugasuka muri rya vu ukuzuza igikombe, ariko ku buryo bitamenekanye n'urumva ntabwo ugiye gusendera. Ugafata akantu ugakoroga rya vu ryose ryose amazi akarigeraho, wamara gukoroga rya vu ryawe ugafata akayunguruzo y'amazi, urumva yahindutse ibara ry'ivu, noneho hejuru hagenda hazaho uduce tw'amakaranya. Mbo iyo umaze gufata akayunguruzo uyungurura ya mazi kugira ngo utaza kunywa bya bice by'amakara ya mazi, ukayafata ukayanywa. Ushobora kuyanywa nka rimwe cyangwa se kabiri mu masaha abiri, ntabwo ushobora kongera gusubira kudiyara wanyoye umuti. Gusa uretse ko nta muntu ndabirangira ngo ambwire ngo byanze, ariko ubwo ukoze ibyo ngibyo bikanga, inama naguha wahita uyoboka muganga kuko nta wundi muntu ushobora kukuvurwa. Ikindi kandi uwo muti niyo waciwemo cyangwa se warwaye mu nda cyangwa se wadiyaye cyangwa se uri guhitwa bitewe n'ibyo wariye. Cyane cyane nk'abana hari igihe bahekenya imyumbati mibisi cyangwa se bagahekenya ibijumba bibisi cyangwa se bakarya bwa bunyobwa buba bukiva mu murima abantu baba barimo basarura bubisi, ugasanga baciwemo batangiye guhitwa cyangwa se kudiyara. N'ubundi ufata rya vu ryawe ukariha umwana kuko nababwiye muritunganya, ibyo bihita bihagarara, ubundi ugasigara niba ukuvuza ukavuza ibisigaye ariko umwana atakiri guhitwa. N'undi muntu mukuru wese waba afite icyo kibazo, kandi iryo vu rivura ibintu byinshi cyane byinshi cyane, tuzajya tugenda tubigarukamo rimwe na rimwe cyangwa se igihe twabiboneye umwanya. Namwe nk'inshuti z'igisongarushe ama TV mwajya mukora uburyo mwoherereza nk'abandi bantu b'inshuti zanyu, nyuma yo gukora subscribe ku gisongarushe ama TV ushayaringa cyangwa se ukoherereza n'abandi bantu nabo bagahereza abandi, kugira ngo twese tugire ubuzima budafite ibindi bibazo. Inshuti z'igisongarushe ama TV rero ndabashimiye, mwari kumwe na Rushema Jeras Shadabi,
utaha tuzabashakira kandi kaganiro tubanyurizaho cyane cyane ukajyanye n'ubuzima kuko inshuro nyinshi abantu bari kugenda bahura n'ibibazo bimwe na bimwe gusa numvaga nazababwira ku kijyanye no kwirinda inzoka zo mu nda cyangwa se za ziba zarakurenze icyo wakora kugira ngo zireke gukomeza gukura cyangwa se zihagarare ibyo ubutaha mukore subscribe ku Isonga Shema TV ubutaha tuzabibakorera cyangwa se tuzabibabwira ubundi mugire ubuzima bwiza ciao ciao.